so icyo turimo niba mu Rwanda iri gukora neza ni irushaho gutera imbere no muri Afurika yakora neza. Iyi ni aho ibyo mbisiza wa peri tuyivuye tumana bivuze igihe no mu biganiro nka bitatu bishize twabivuzeho. Ariko rero irwaye, reka rero naho dutinda. Na Yesu nize gutanga urugero, yaje gushaka abarwayi abanyabyaha, ntabwo yaje gushaka abameze neza. Reka dushake na Reyo turebe ko nawe yamera neza. Kuki iraza abantu badasinziriye bingana gutya. Je nibaza n'ikibazo kimwe, kuki Rayon Sport aka kavuyo abantu batabona yuko karambiranye, kuki abantu batabibona iyi desordre, kuki abantu bishimira kubona rimeze gutya irimo akavuyo ngo niyo Reyo, kuki batabihaga, kuki abantu boranezezwa n'ibi bintu by'ibipindi byo kubeshywa iteka ryose. Sinzi bareba ukuntu bameze, abantu bakazakakubita igipindi, bakabakubita ibinyoma, bakabafuka ibitambaro mu maso, bakababeshya bw'amajigo ngo intwaro twamana. Ntushobora kumanura intwaro muri ekipi ifite desordre nk'iriya, ntabwo bishoboka. Nta kipe igiye yubakika itarubakika mu miyoborere. Rero abanyabrazaville uteka ko banga kuza kubera iki? Umukinnyi ukina gatatu wavugaga mwiza, wabonye ukina na nationali n'umwata akavuze uteke ko kugira ikurikira liga navuze uzabakinnyi ubona iguhita wakomera, uzabakinnyi ubona iyo ba muri desordre kuko none isoko ryo mu kwambira ahantu umva abakinnyi ubona iri mu kavuyo, iyo iri mu kavuyo nkakuza abakinnyi ubona ni umukinnyi wabuze ahakina ukeneye nizo reka nizi Aziz umaze umwaka n'igice adakina abonye hakina n'uwo Bangara Olivier umaze wabonye ko umupira atanze n'abantu baziranye n'uyu mutoza n'abantu yigeze babibura nabo muri coaching barahuruka bona n'abantu bari kumwe nabo. Felice kuki ari abo bakinnyi azana Feli yamaze kubona situation iri mu ikipe ya Rayon Sport nk'iyo ngiyo. Reka nkubwire aba bakinnyi bari muri residence muri kariyeri ye arahira bamuraga ari Marisi. Oya banza wumve mubwire naho niyo ngiye kukwereka uburyo umutoza njye ntanamutera ibuye. Uyu munsi umutoza arabanza akamenya situation ekipa ajemo. Umutoza asaranga akazi kandi akabonye, reka gerageze akorera ku gafaranga nahagera asange nta scouting n'aba director asange n'ubwo mu bishoboye none arabugira mwagura arabwatereka njye kuzara arahinduka ubagura niko kuri kandi none kubagura ababizi ko ekipe niri umuha amafaranga ngo ajye kuzana baractive bakina ibwo bushobozi rero ni bufite akora urakoze. Ni rya soko ryo mu kwambere rirahura n'aka kavuyo kare. Umukinnyi ukina ushaka gukomeza kariyeri ye niba ari uwo munyabrazaville n'uwo mwataka wa active arareba akavuga ati si ekipe iri ku mwanya wa kangahe murenye za mbere 5 ni hoza kandi uzi impamvu rundamo abo ngabo bashya nuko yasanze hari narrative abayobozi bamuhaye batishaka abakinnyi nk'abandi ntabo bati kipe iraranga neza bose batsinzwe na peri n'abantu bafite bara ngo reka tuzane amajigo no gusobanurira rero ikintu kibagiye n'icyo yarari umva ngo usobanurire abo bantu bayobora izi za Rayon Sport bamureba n'abantu 100% batazi umupira. Uyu nta guca ku ruhande, n'abantu bagenda ikiri kwereka iyo batari mu miyoborere ya Rayon Sport babibereye mu bindi bintu udashaka kubona kuri stade. Havukamo akavuyo bakaza niyo ngo muduhereze ngo mudusubize ngo ibintu ngo tubisubize ku murongo. Amazina imyaka ingahe atazi ibintu nuko bihagaze, nuko n'abakinnyi bari bameze na situation muri equipe bari barigendeye. Ntushaka kubona kuri stade batari kuyobora, bayibaragiza ni nako akunda umuntu bayabaye trend mu kuyobora wenda ibintu runaka, ariko umupira w'amaguru ni ibintu biri scientifique bigira continuité ukurikirana. Iyo amaze kujya mu ntebe ahita ashaka aho bita abapampe no bamuyoborera. Abo rero bitwa ngo n'abanyamupira bawize hehe amaherezo ko ari byo bimbabaza agahinda kanyica. Ikipe ziyoborwa n'ibintu biri aho ngaho gusa by'amagambo, ibintu gusa biri aho ngaho bya story, ibintu gusa biri aho ngaho byo gupfa kuvugira aho ngaho. N'abantu bari seriye uvuga ngo ninjijuke muri ibi bintu, turi gukurikira n'ubwenge bw'umuntu wize bino bintu. Abantu umuntu akagenda akabakubita igipinda akabayobya ngo twebwe ngo twabayemo ngo turabizi ngo reka tuzane umuperezida ngo reka tuzane umuperezida ngo reka kuko perezida nyine atarari mu mupira yarari out of duty mu myaka nk'itatu ishize adakurikira ibyo bamubwiye, abifata nk'ivanjiri agashyiraho. Ibyo Tade yashinjwaga ngo afite abamuri mu matwi ni nabyo n'abangaba bari gukora. Bisobanura iki? Mwese gato yasoze bisobanura ko Rayon Sport ntiyoborwa n'abo tubona bitwa
ngo bayiyobora mu kibuga igurirwa n'abo tutabona nabo batabifitiye qualification. yego mu kwezi bisobanuye ngo ni ikipe mu kuri kw'ibintu guhari iri aho ngaho mu muyaga mu cyuka. Ikigomba kuba gusa ni Imana yatabara, ni igihugu cyatabara, ekipe igahabwa abantu bakwiye kuyifata bakayishyira General Assembly mu kwa kabiri iratera n'abafana baze bahitemo umuyobozi. Nibahitamo umuyobozi w'inzibacyuho Abdallah arakomeza. Simbifiteho ikibazo, nanjye ibyo simbifiteho ikibazo. kubera iki adahayaringa arabikora. ejo bundi yaravuze ngo abantu ni bakeya, ngo ikipe ntiyayoborwa n'abantu batanu nibo bari bashyizwe mu nzibacyuho na RG, azanamo 20. aravuga ngo reka nshyiremo abantu mu bantu 20 yazanye 20 bose mumbwira umutekinisiye n'umwe yashyizemo. Si Prosper yagaruye se bajya bayobora Rayon Sport ubwo nk'abadministrateri bisanzwe nubahira ko abadministrateri nta muntu n'umwe bavuze ngo no, hano dukeneyemo ba Kayiranga, dukeneyemo abandi bantu b'abanyamupira b'abareyo, dukeneyemo itsinda mu makomisiyo turi gukora, dukore na komisiyo byibura. Hano barutsindura ntibatoje za Rayon Sport twakira ejo bundi instructeur ntiyakoze nk'akantu k'agakomisiyo k'abantu 5 b'abanyamupira ngo bashyiraho muri abo 20 mu batanu ngo abantu ngo b'abadministrateur ngo babiboyoreye ngo abanyamafaranga ngo n'abandi bakunda rero abanyamafaranga ngo tubashyiremo. Ndakubaza ikipe twa Rayon Sport Football Club ni gute iyoborwa iteka ryose, ni gute ibyemezo byose bifatwa n'abayobozi b'ibindi bintu idafitemo tushe tekinike y'umupira? None se yitwa Rayon Sport akarere Football Club yitwa Rayon Sport, umucuruzi Football Club yitwa Rayon Sport, umunyamahoteli Football Club. Kuki numvamo umuntu wize uzi uba mu mupira? Ikipe nta banyamakuru bayiha umurongo, donc ni ikintu gusa kibuze nta siporo nta rufatiro. None se donc tutarakigira uri out of uri inyuma yo kuzagera ku musaruro. advice You can do that. turasesengura ntibishobora no kwihanganirwa, biri unacceptable, ibintu bidakwiye kwemerwa. bimaze kuba navuga karani kuko ntabwo uzabyiga. Icyo nibaza ni kimwe, Navinyanze abo bareyo nibo mbaza abafana, ubu ngenda baza abafana ntimurambirwa, njye mbaza abafana icyo gihe kandi General Assembly bazahita nicyo mbaza bo ntibarambirwa ako kavuyo, icyo kinyoma bahora babeshwa ntibarambirwa. ariko riga ngenda biza hari abantu baza kumera urayantera, ariko nukura ko apera kuriye binde, nukura ko yakuriye hari ahandi kandi hari kuri 9 kuri 10 hari ahandi leta yari kumubwira ngo Kwizera Olivier niwe watsindishije Rayon. oya dore ikintu gihari, dore ahandi ingendo cyane rigani kuri bavuze batsindwa 3 ku busa yari ari mwizamu, batsindwa 2 ku busa yari ari mwizamu. Noneho uretse reka uretse kugira noneho naringiye kujya umbereye mu buryo bwo gushaka igisubizo. rigani ibyo byo gushaka ko baryegera aho bimaze kurambirana, niyo ngiye naringiye kukubwira ibyo bintu byo gushaka kureka ibintu igikomeye cyane ubu bantu bajyaho kujya bareba igisubizo kirambye n'icyakorwa kuri ekipe, wagiye kuganira n'abataramu babo nk'abapampe bashaka ngo reka tubyegeke kuri indi batangira iyo campaign. Ni Olivier wari umaze igihe adakina, nibi ibintu nk'ibyo abafana ba Rayon Sport mwere ku buryo Rayon Sport irwaye nta ikiganiro dukoze kiri mu kuri ubu gishobora noneho guhita gihinduka impamvu abantu bakajya ku maradiyo ngo abantu ngo bagenda ngo bakanenga abantu ngo bayoboye ikipe. ndabisubiramo bikwiye kurambirana, biguteye ubwoba. ariko njye ni ibintu bito cyane. advice ya mbere, hari ikintu His Excellence ahora atubwira mbere yo kugira ngo ikintu gicike nuko ubanza no kugira n'ubutwari bwo kucyanga. ibyo by'indwara ikintu cya mbere kigoye muri kwemera kurwara, ntibashaka kwanga iyo desordre, ntibashaka kwanga icyo kinyoma n'igipindi kibahora inyuma. Aho niho starting point iraho, ubundi birakurambiye, urumva ubirambiwe, urumva utabishaka, urumva umaze kuba degute nabyo, uravuze ngo sinejejwe nabyo, nkeneye impinduka radikaloma zizana indi fresh new air, undi mwuka mushya wo guhumeka. Ni nkaho dore ikintu babakorera, ni nkaho ibi bintu mwahumekaga yari air pollution, wari umwuka wanduye. Barabwira ngo mwahumekeraga mu mugabo witwa wenda Tade, reka tuwahindure tubahereza undi muhumekeramo. It's not sinzi njyewe irambabaza kuko Reyo yagize umuyobozi muzima baramwibuza kubera ko yari yarafunze icyo kintu
bose bazakwibira muri reyo gushakamo amafaranga, gushaka kuguriramo abakinnyi, gushaka ibiki. Jean Fidele yari yarashyizeho akazitiro abona rezilita ariko akumira icyo kintu. Skol yishimye bakorana neza, financial equipe ifite office, equipe ihemba, equipe ifite umurongo itsinda hambe nabikubwiye gatatu, equipe yatwaye ibikombe bibiri, equipe isohoka. Bamwibuza kubera iki? Haza narrative zo kumwangisha abantu kugira ngo bigaragare ko adashoboye, hanyuma babone uko bagaruka bazi kwangiza ibintu. kandi tumwe dusoza ikiganiro Watorera ngo izabakubita, mbivuze mbere izabakubita kandi cyane. Aba nta kintu bakora kuri aperi, aba bafite n'udesordre. Uyu mwaka aba berjana gutya bitana uyu mwaka ku ikipe ya Rayon Sport, Olivier nawe hari ikibazo. Uyu mwaka ku ikipe ya Rayon Sport twavuga ati ni umwaka bigaragara ko byapfuye mu itangira. Byibuze wemera aho uri faible, ukagaragaza ko ufite intumbero zo kuzagira icyo yindura, n'abafana baba bavuga ngo reka ikipe itsindwa ariko hari icyerekezo kizima iri kujyamo. Ngiye kuri ibirigane yavuze ngenda agaruka ku kintu kimwe cyonyine, ngiye gusubiza ijambo ryawe. Ngiye ndibaza ko byagaragaye n'ibyo hazanwa ubuyobozi bushya, abantu basubizwa ekipe bakahita baryana nyuma y'umwaka, tukaba tubona nibyo ku cyo Rigana avuze mu nzibacyuho n'ubundi muri kwa gushyiraho ubuyobozi cyangwa se ngo kuzuza inzego batanu ntibahagije, wigaruriye n'ubundi ya timu n'ubundi bigaragara ko ibisubizo byaburiyemo. Ubu nibwo buryo burambye Rayon Sport abashobora kuyifasha igakemura ikibazo babona bukwiriye. Nge none nibaza kubera ko mu kwa kabiri Riga dufite ibiganiro mbere yuko ibyo mu kwa kabiri ntabwo bijyo bizaba. Ibyo mu kwa kabiri byo gutora abayobozi bashya bizaba, bazasuza ino sezo. Ibyo byo ni amakuru nagwa aba bariho, bazasuza ino sezo. Nge nasaba ikintu kimwe, please, niba umupira ugomba gukomera mu gihugu, please abantu nibashakira Rayon Sport igisubizo kirambye. Rayon niyongera igira abanyamupira, Rayon nigira ba administrateurs bazima, Rayon nihabwa umurongo. Ubu ngubu ikibazo kigiye kuba kore idakomeye niba mara kubona ubabyege ko urumva byatangiye kwegera ko Totera Olivier baragenda bamutuke bavuga yuko bazakemura ikibazo bagura undi muzamu mu kwezi kwa gatandatu. Barakubwira yuko abahari bagomba kwishakamo n'ubundi umukino. Ati uyu mwana nubwo ari umwana muto ukora amakosa wamwizera kandi tubibona ko atarashoboye. Twagiye wakoze mu birambirwa bareyo niba mushaka kugira ikipe ikomeye oya ku kinyoma mugire ubuyobozi buzima musaba igihugu kibafasha. Uvuge oya, ntabwo bisaba navuga mu Rwanda kubivuga gusa, bifata igihe kugira ngo bikunde. Reka dusoreze hanga ikiganiro ka Facebook cy'uyu munsi. Mwakoze, dushimire equipe technique ngari yadufashe kugira ngo kigende neza. Gahunda televiziyo Rwanda kutegura zikomeze zibanogere.